Yes, reka nongere mbasuhuze mwese mukomeje kugenda mubana natwe muri update news tugenda tubagezaho. Nk'uko mubizi, tugenda tubagezaho update news, politike, umutekano wo mu karere k'ibiyaga bigari. Imbere ku rugamba bimeze bite rero muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri aka kanya? Reka manze nibutse wowe ukibana natwe yuko wakwihutira gukora subscribe cyangwa se s'abonner, kandi nyamuneka mwese mubana natwe mbasaba yuko mwajya mudukandira like, kuko aba ari inkunga ikomeye cyane, bituma YouTube ibona ko abadukurikira tubana umunsi ku wundi, bakadukorera icyo twita recommendation, bigatuma inkuru tugenda tubagezaho zigera kuri benshi. Reka rero tunyarukire hariya katunyarukire ku mirongo imbere ku rugamba hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turaza kukubwira uko bihagaze mu gace ka Minembwe ndetse no mu misozi miremire ya Uvira. Turanyarukira mu Burundi, turebe icyo Uburundi burimo gutangaza ku bijyanye no kuba intwaro zabo zarahiriye mu bubiko bitewe n'igitero cyagabwe, ariko bakavuga yuko ari inkongi y'umuriro. Turanyarukira no mu makuru arimo kuvugwa mu Rwanda, tubabwire icyo Perezida Paul Kagame yaje kuba yavuga ku bijyanye n'imyanzuro Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kugenda zifatira u Rwanda. Gusa muciriyemo muri makeya, mu gihe tutari twatangira neza, nakubwira ko Perezida Paul Kagame yaje kuba yakurira inzira ku murima Leta Zunze Ubumwe za Amerika, zibwira yuko batazigera, u Rwanda rutazigera rukuraho ubwirinzi mu gihe icyatumye ubu bwirinzi bujyaho kitari cyavaho. Duhere ku makuru akomeje kugenda agaragaza uko imbere ku rugamba bimeze hariya mu duce twa Minembwe na Uvira. Kuri ubu ngubu amakuru dufite arimo guturukayo aravuga ko M23 yaje kuba yakongera yisubiza ibice byinshi yari imaze iminsi yaravuyemo, ndetse inirukana mu bice bimwe ingabo za FARDC. Ni amakuru avuga ko rero uru rugamba rwatumye M23 yirukana FARDC mu bice yari yayambuye ari urugamba rwahereye ku munsi wo kuwa mbere kugera kuri uyu wa gatanu, ibintu bikaba bikimeze nabi cyane cyane mu duce twa Minembwe ndetse no mu misozi miremire ya Uvira. Gusa andi makuru akavuga yuko Abarundi, Abakongo, Abarundi, Abakongomani, ubwo ndavuga FARDC, Wazalendo n'abandi bafatikanya, bakomeje gushaka kwigarura agace ka Minembwe, kuko babonye ko ari ryo huriro umuntu ageramo akaba yagenzura uduce dutandukanye mu misozi tw'imisozi miremire. Hari uduce rero FARDC yari yarigeze kuba yagoteramo Abanyamurenge. Aka gace nako M23 yaje kuba yakisubiza. Gusa andi makuru tugiye kubagezaho n'ibyo Uburundi bwaje kuba bwatangaza nyuma y'uko habayeho iturika ry'ibisasu byari biri mu bubiko, aho bivugwa yuko byagabweho igitero cya drone, kikagenda kikabirasaho byose bigashya bigakongoka. Burundi bwaje kuba bwatangaza yuko uko byagenda kose, nubwo ziriya ntwaro zahiye, ariko bagifite ububasha bwo kuba bakwirwanaho igihe baterwa, cyangwa se bakwirwanaho igihe byaba ari ngombwa yuko bajya ku rugamba, batabura intwaro bakoresha, kuko bafite ubundi bubiko bwinshi cyane. Ariko abantu bagakomeza kuvuga yuko ari uburangare ku Burundi ndetse n'ingabo z'u Burundi, bitewe n'uko buriya bubiko bwari burimo imbunda ziremereye, imbunda nyinshi cyane cyangwa se intwaro nyinshi cyane kandi ziremeye. Bityo rero nta kuntu hakagombye kugabwa igitero kandi bazi ko ari ahantu hari ibikoresho navuga yuko ari iby'ingenzi bifashisha umunsi ku wundi ku rugamba. Twihute rero tujye ku amakuru avuga ko Perezida Paul Kagame yaje kuba yakurira Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaje kuba yazihakanira yuko nta mpamvu yo gukuraho ubwirinzi kandi icyatumye u Rwanda rushyiraho ubwirinzi kitari cyavaho. Ni ikiganiro yagiranye na Jeune Afrique, akaba yatangaje yuko rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika imyanzuro zikomeje kugenda zifatira u Rwanda, ariko ntizite kureba icyatumye u Rwanda rushyiraho ubwirinzi. Ibyo ngibyo bituma u Rwanda rudashobora gukuraho ubwirinzi, kandi n'ubundi rujya gushyiraho ubwirinzi rwarabushyizeho kubera impamvu runaka. Akavuga yuko rero igihe cyose iyo mpamvu itaravaho, u Rwanda rutazigera rukuraho ubwirinzi, kuko ari rwo rufite inshingano umutekano warwo ndetse n'umutekano w'Abanyarwanda. Ngayo nguko rero, reka duhinire ahangaha. Ndizera yuko umuntu wese tubana yakoze ibisabwa, arimo gukora subscribe cyangwa s'abonner. Hanyuma andi makuru naho mu kanya, andi makuru naho mu kanya karaza gukurikira. Mukore ibisabwa tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Ciao, ciao.